Ni mu gihe abayobozi batandukanye ndetse n'abandi baturage basanzwe bari bafite impungenge ziteye ubwoba, aho bagira bati rwose twiguriraga agatelefone keza tukagura nizo za iPhone, ariko ugasanga nubwo dushaka kuzikoresha ntabwo tuzimaranye kabiri. Bisobanuye ko hari abandi bantu ku ruhande batureba tujya kwigurira telefone nziza, bityo bagacura umugambi wo kuziba. Ni muri urwo rwego rero urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwaje kuba rwerekana abantu batanu bakekwaho kwiba telefone mu nama zibera i Kigali. Iyi niyo nkuru tugiye kuba tugarukaho. Wowe icyo ngusaba ni ugukanda subscribe, ubundi ugakora no kunzogera kugira ngo n'ibindi biganiro byacu byose bijye bikugeraho neza cyane tukibishyiraho. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB kuri uyu munsi rwerekanye abantu batanu bakekwaho kwiba telefoni mu nama zibera mu mujyi wa Kigali. Telefone zafashwe ni 196 mu gihe kingana n'ukwezi n'igice gusa. Abo ngabo barimo uwitwa Mutabazi Jean Bosco, hakazamo uwitwa Mihigo Landry, hakazamo uwitwa Mihigo Samsoni, hakazamo uwitwa Ntare Fabrice ndetse na Mugisha Irene. Ribivuga ko abifunze harimo abakora akazi k'ubumotari, abatekinisiye ndetse n'abandi. RIB ikomeza ivuga ko bafashwe kugera tariki ya 4 Kamena 2024. Umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitieri avuga ko Mutabazi Jean Bosco usanzwe ari umumotari yashikuzaga telefone, bityo akaziha uwitwa Irene. Ni mu gihe Mihigo Landry afite ubuhanga bwo gukuramo iCloud na serial number ya telefoni. Ni mu gihe kandi Ntare Fabrice nawe ari umutekinisiye ukomeye cyane, akaba rwose acuruza telefoni. RIB ivuga ko Mutabazi Samsoni we yambara neza, bityo akajya mu nama akajya gushaka telefoni na mudasobwa, bityo agahera hakabyiba. Dr. Muranzira Bitieri akomeza avuga ko bakurikiranyweho ibyaha bitanu birimo kurema umutwe w'abagizi ba nabi, gusambanya ku gahato n'ibindi bifitanye isano n'ubujura. Akomeza avuga ko kandi Mutabazi ajya mu kabari akareba abantu b'intege nke, bityo akaba rwose yahanye isiri na Mugisha Irene, bityo rwose bakamwaka telefoni. RIB ivuga ko tariki ya 23 Werurwe 2024 batwaye umugenzi yasezeranye na Mugisha. Umugenzi yari atwaye bamwinjije ahantu, bityo bamwiba telefone. Ni mu gihe kandi iPhone 14 Max bamwibye bayijyanye kwa Landry, bityo ahita yihindura baboneraho kuyigurisha. RIB ikomeza ivuga ko kwa Mutabazi bahasanze igikapu cy'uwo mugore. Ubugenzacyaha kandi butangaza ko Ntare Fabrice yambara neza, bityo akajya mu nama agacungura ngai gato, nuko akamwiba telefoni. Umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitieri washima ko abaturage batanga amakuru ndetse rwose bakayatangira ku gihe. Ati RIB ishimira ubufatanye abantu bagaragaza no kuba bibwe batanga amakuru hakiri kare, kuko rwose bifasha ko abantu bakurikiranwa hakiri kare, ibyibwe bikagaruzwa. Dr. B. Murangira Bitieri avuga ko uwiba atagira isura, bityo ko amakuru yo kumutahura atangwa n'abaturage. Ndagushimiye kuba wakomeje kubana nanjye, njye mwari kumwe nkugezaho aya makuru yose yaragezweho muri aka kanya. Nitwa Bene Press, reka nkurarikire gukurikira ibindi biganiro byacu ndetse n'andi makuru araza kuba kugeraho mu masaha ari imbere, kandi dukomeze dutangira amakuru ku gihe, bityo dukomeze duhashye ubujura buveho ndetse rwose bucike burundu.